Isura ya 102 yitiriwe Ukwigwizaho, yahishuriwe Imaka, igizwe n'imirongo 8. بسم الله الرحمن الرحيم. Ku izina rya Allah, Nyirimpuhwe, Nyirimbabazi. ألهاكم التكاثر. Mwarangajwe no gushaka kwigwizaho ubutunzi. حتى زرتم المقابر. Kugeza ubwo mugeze mu mva. كلا سوف تعلمون. Oya, ntibikwiye, bidatinze muzamenya ko ubuzima bw'imperuka ari bwo bwiza kuri mwe. ثم كلا سوف تعلمون. Oya, nanone bidatinze muzamenya. كلا لو تعلمون علم اليقين. Oya rwose, iyo muza kugira ubumenyi budashidikanywaho ku bigendanye n'imperuka, ntimwari kurangazwa n'imitungo. لترون الجحيم. Mu by'ukuri muzabona umuriro wa Jahimu. ثم لترونها عين اليقين. Rwose muzawibonera imbona nkubone. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Kandi rwose kuri uwo munsi muzabazwa ku ngabire mwahawe.